ubundi umujyi wa Kigali warizwaga muri prefegitura ya Kigali yakusanyaga ibice binini by'icyaro kikije umujyi ndetse wongeho n'umujyi ubwawo ariko aho urugamba rwo kubohora igihugu rutangiriye ubwo umujyi wa Kigali washyizwe ukwawo maze ibindi bice byitwa prefegitura ya Kigali ngari ubwo bihabwa umuperefe wabyo rero umujyi wa Kigali ubone uwo wahaye Colonel Renzaho Tarisisi ukaba urunafite interamwe nyinshi arizo zanagize uruhare mu gutsemba abatutsi benshi bari batuye muri uyu mujyi bakora imirimo itandukanye. Ce n'est pas la force qui nous manque. On a décidé d'évacuer et de nous replier et de nous organiser en attente d'une reprise de cette vie. Umujyi wa Kigali nk'umurwa mukuru w'u Rwanda kuva rwabona ubwigenge mu mwaka w'1962 ni kamwe mu duce two mu Rwanda twagaragamo ibikorwa by'itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa rya Jenoside kurusha ahandi. Aha muri Kigali byaterwaga n'impamvu nyinshi uretse kuba ariho hari icyiciro cy'ubutegetsi ndetse n'ibikorwa by'ubucuruzi ntagereranywa. Hari hano tuye abaturage benshi ugereranyije n'ahandi mu Rwanda. Kenshi rero kuva mu mwaka w'1990 kugeza mu mwaka w'1994 mu mujyi wa Kigali hagaragaye ibikorwa byinshi byangiza umutekano byibasiraga abatutsi bibatera ubwoba ko bazicwa. Byinshi muri ibi bikorwa byakorwaga n'interamwe n'impuzamugambi byatangiye bikorwa mu misa n'imyitozo mu byigeragezwa rya Jenoside ariko mu mwaka w'1994 mu gihe cya Jenoside yakorewe abatutsi noneho interamwe zabikoranye ubugome bwinshi mu gutsemba abatutsi. Aha rero muri Kigali hari interamwe nyinshi zamenyekanye niyo mpamvu mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye kugaruka kuri amwe mu mazina y'interamwe zagaragaye cyane mu bikorwa byo kubuza amahoro abatutsi mu mujyi wa Kigali zikaba ari nazo zagaragaye mu bikorwa byo gutsemba abatutsi muri Jenoside. Iyi ni Intsinzi TV. Ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga. Reba nk'umwanya ubu maze muri telefone. Mwese muvuga mufite ayahe makuru da? Reka mbabwire. Ntimufite internet? Nimusure Intsinzi TV. Musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu. Mwungure ubumenyi. Nimuhave kandi mudakoze subscribe. Kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho. Intsinzi TV. Isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha. Kugira ngo bashe kumva neza ibyanyi n'interamwe zamaze abatutsi mu mujyi wa Kigali nkuko ingingo yacu muri iki kiganiro ibivuga bigusaba kureba neza witonze ko ubuyobozi bw'interamwe mu mujyi wa Kigali bwari butendetse n'uburyo zakoraga bigatuma uhita umenya neza uko ibikorwa byazo byabaga bitewe n'uko byakorwaga. Umujyi wa Kigali cyo gihe wari prefegitura y'umujyi wa Kigali aho kuva mu mwaka w'1990 yoborwaga na Colonel Renzaho Tarisisi. Iyi ngingo kugira ngo muyumve neza nagira ngo mbabwire ko mbere yuko ingabo za RP Inkotanyi zitangiza urugamba rwo kubohora igihugu ubundi umujyi wa Kigali warizwaga muri prefegitura ya Kigali yakusanyaga ibice binini by'icyaro kikije umujyi ndetse wongeho n'umujyi ubwawo ariko aho urugamba rwo kubohora igihugu rutangiriye ubwo umujyi wa Kigali washyizwe ukwawo maze ibindi bice byitwa prefegitura ya Kigali ngari ubwo bihabwa umuperefe wabyo rero umujyi wa Kigali ubone uwo wahaye Colonel Renzaho Tarisisi ukaba urunafite interamwe nyinshi arizo zanagize uruhare mu gutsemba abatutsi benshi bari batuye muri uyu mujyi bakora imirimo itandukanye. Ubuyobozi bw'interamwe mu mujyi wa Kigali bwari bwubatse neza aho perezida w'interamwe mu mujyi wa Kigali yari Turatsinze Abubakar. Uyu Turatsinze Abubakar yanamenyekanye ku izina rya Jean Pierre yari yungirijwe na vice perezida wa mbere witwa Twahirwa Serafin akaba yarakoraga muri minisiteri y'imirimo ya leta n'ingufu ariyo yitwaga Minitrape. Wari vice perezida wa kabiri yari Ngirabatware Aloyzi wakoraga mu isosiyete ya leta ya Sonarwa naho uwari umunyamabanga yari Uwize Epimake wakoraga mu ishami ry'umuryango w'umugye gita ku buhinzi Pinide naho uwari umubitsi w'interamwe yitwaga Muhozi. Uyu kandi byavugaga ko yari umubyara wa perezida Habyarimana. Ikindi nuko Muhoza yari umuyobozi w'akabari kitwa Gatamutamu kabaga Inyamirambo. Mu makuru yatanzwe na Bemeri Kivariro wari umunyamakuru wa RTLM yagaragaje ko Turatsinze Abubakar ari inshuti ikomeye ya Matayo Ngirumpatse ngo akaba yari yaramuhaye imodoka ya Suzuki Samurai yagendaga amakora akazi ke k'ubukangurambaga bwo kwigisha ingengabitekerezo ya Jenoside kandi lisansi y'imodoka ya Abubakar yatangwaga n'ubunyamabanga bukuru bwa MRND. Ikindi Valeri Bemeri yavuze kuri Abubakar ngo nuko Ngirumpatse yari yarafashije Turatsinze kubona inguzanyo muri BCR ni igikorwa cyakozwe na Nkezabera Ephraim ndetse na Mvuye kuri Karaveri bombi bari abakozi bakuru ba BCR bakomokaga muri prefegitura ya Gisenyi kandi Turatsinze Abubakar afatanyije n'uwitwa Paulin murumuna wa Ngirabatware Aloyzi ndetse na Sebatware wari umukuru w'interamwe zarindaga abayobozi bakuru ba MRND ni bamwe mu bari bashinzwe ikwirakwizwa ry'intwaro mu gihugu zoherezwa abakuru b'interamwe mu zindi prefegitura kandi Turatsinze Abubakar nawe wagiye kubwira General Dallaire wayoboraga ingabo z'umuryango w'Abibumbye Minwari ko hari umugambi karundura wo gutsemba abatutsi. Ni nabwo yamubwiye ko muri gahunda nk'iyo interamwe zari zifite intwaro nyinshi ko kandi zari ziteguye gukora ubwicanyi busesuye. Uyu Abubakar nawe Dallaire yise Jean Pierre mu rwego rwo kumucungira umutekano
Aya makuru General Derere yamenyesheje umuryango w'abumbye asaba ko yahabwa uburenganzira bwo kujya gusaka intwaro yaramaze kubwirwa ariko ntiyabyemererwa. Ibi byabaye ikosa rikomeye ku muryango w'abibumbye kuko ubwananirwaga gukoresha aya makuru. Ubwo runa niyo ntambwe y'ingenzi mu guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Iyi komite twagarutse niyo yateguye kandi ikagenzura ibikorwa byose by'interahamwe mu mujyi wa Kigali, ikaba n'umuhuzabikorwa w'amashami yazo mu mujyi wa Kigali. Munsi y'iyi komite isa naho yari nshingwabikorwa. Hari andi mashami menshi yari afite inshingano zihariye. Ayo mashami reka nayo tuyagarukeho. Ishami rya mbere ryari ishami rishinzwe iperereza. Iri shami ry'iperereza ryayoborwaga na Gaparato wari utuye ku Kimicanga, akaba yarahoze ari umusirikari. Iri shami ryari rishinzwe gucengera mu mashyaka ataravugaga rumwe n'ishyaka rya MLND ryari ku butegetsi kugira ngo bamenye ibyakorerwaga byose n'imigambi yayo. By'umwihariko iryo shami ry'iperereza ryagenzuraga cyane amashyaka bitaga y'Abatutsi nka PL ndetse bagakora n'ibikorwa byo kuyahungabanya. Kandi ishami ryari rinashinzwe kugenzura imikorere n'imyifatire y'Abatutsi bari muri MLND kubera ko batabashiraga amakenga bavuga ko ari ibyitso bibihishemo. Kandi ahantu haberaga imyigaragambyo y'interahamwe hose abari bagize iri shami babanzaga kuhagera mbere, byaba ngombwa bakaharara kugira ngo bategure imigendekere yayo. Izindi nshingano z'iri shami zari zo kumenya ahantu hose hatuwe n'Abatutsi bakagenzura imibereho n'imyitwarire yabo, bakanabacengera kugira ngo bamenye imigambi ya FPR. Niyo mpamvu hari Abatutsi bamwe batasobanukiwe ukuntu bamwe mu Bahutu babanaga bababona nk'abantu bazima. Jenoside igeze bahindutse mu kanya gato baba inyamaswa bica abantu karahava bahere kubitwaga ko ari inshuti zabo. Mu by'ukuri abo Bahutu bari interahamwe zo mu ishami ry'iperereza bari baracengiye mu Batutsi bagamije kuboneka no kuzabarimbura igihe kigeze. Naho irindi shami ryari ishami ryo gutabara. Iri shami ryo gutabara ryari ryobowe na Ngirabatware Aloyse wari vice perezida wa kabiri w'interahamwe ku rwego rw'umujyi wa Kigali, akaba kandi ari umukuru w'interahamwe zo ku Giporoso zari zariyise Inyange, akaba yarakoraga muri Sonarwa. Inshingano z'iri shami zari zo gutabara abagenzi bazo aho bagiraga ikibazo hose ndetse bakanatabara umurwanashyaka wese wa MLND. Ni muri ubwo buryo bagabaga ibiterano havugaga ko interahamwe zahohotewe n'abo mu yandi mashyaka. Intego y'iryo shami kandi rero kuvuga ko niba hapfuye interahamwe imwe hagomba kwicwa Abatutsi cyangwa se Abahutu bo mu mashyaka ataravugaga rumwe na MLND ndetse na SDR bikubye nibura inshuro 10. Iri shami ryari rigizwe ahanini n'abantu bahoze ari abasirikare reserviste ndetse n'abandi bari bafite ubumenyi mu myitozo y'ubwicanyi, cyane cyane abari barahawe amahugurwa n'ingabo z'u Rwanda n'iz'Abafaransa Igabiro, Igako, Mukamira na Bigogwe. Naho irindi shami ryari ry'ubukangurambaga no gushaka abayoboke bashya. Iri shami ryayoborwaga na Nzabanterura Andrea wari utuye ku Kimihurura ubafungiye muri gereza ya Nyarugenge. Yarafatanyije ku kazi na Twahirwa Serefa wari umukozi muri Minitrap. Yaratuye Gikondo hafi y'aho bitaga kuri Stil, ahakunze kubera imurikagurisha muri iki gihe. Inshingano z'iryo shami zari zo kwamamaza amatwara ya MLND n'interahamwe, by'umwihariko no kuzishakira abayoboke b'intarumikwa hose mu gihugu. Iyo abayoboke babaga bamaze kuboneka, iryo shami ryatoranyaga abagaragaraho imbaraga nyinshi n'urwango rw'Abatutsi, bagahabwa imyitozo y'ubwicanyi n'intwaro zo gukoresha mu bikorwa by'ubwicanyi n'urugomo. Ikindi iryo shami ryari rishinzwe no gutegura ibiganiro, imyigaragambyo n'inama zo gukangurira urubyiruko kwinjira muri MLND no mu nterahamwe. Haza kandi ishami ry'itangazamakuru. Iri shami ryayoborwaga na Nshimiye Claude wari utuye ku Kacyiru, akaba yari umukozi mu isanduku y'ubwiteganyirize y'u Rwanda, Caisse Sociale du Rwanda. Iri shami rikaba ryari rishinzwe kumenya amakuru yose yabaye buri munsi muri Kigali. Aka kazi ryagakoraga rifatanyije n'ishami ry'iperereza. Muri aka kazi bafatanyaga n'interahamwe zari zaracengiye mu yandi mashyaka, hanyuma amakuru babonye akabafasha kwandika inyandiko zakwizwaga mu binyamakuru byari byarashinzwe na MLND byamamazaga amatwara ya Hutu Power. By'umwihariko ayo makuru yanyuzwaga mu kinyamakuru cyabo cyitwaga Interahamwe, cyayoborwaga na Tasiani Hozayezu. Amakuru iryo shami ryagombaga kwibandaho yarajyanye no gukangurira Abahutu guhora bazirikana ibyiza bya revolusiyo yo mu mwaka w'1959 ishingiye kuri rubandanya mwinshi no kumenya ko Umututsi ari umwanzi w'iyo revolusiyo. Irindi shami n'ishami ryo gushyushya urugamba, animasiyo. Iri shami ryayoborwaga na Ndayitabi Haji, uyu bivuga ko n'ubu yaba yarapfuye. Iyo baragira itsinda afatanyije na Gahungu Haji, uyu we bivugwa ko yabatuye mu gihugu cya Suwede. Inshingano z'iri shami zari zo guhimbaza ibirori bya MLND byose. Bahimbaga imbyino n'imikino byakoreshwaga muri za mitingi, kandi bahimbaga ibijyanye n'imyambarire n'ibindi bitandukanye, nko kugendera ku mamodoka inyuma biziritse ndetse no kwambara ibirere by'insina n'ibindi. Aya mashami yose bagabarizwamo interahamwe yahaga raporo komite yayoboraga interahamwe ku rwego rw'umujyi wa Kigali, ikaba yarakurikiranaga umunsi ku munsi, maze iyi komite nayo ikageza raporo kuri komite y'interahamwe ku rwego rw'igihugu yayoborwaga na Kajuga Robert, Ruhumuriza Phineas na Rutaganda George. Iyi komite yo ku rwego rw'igihugu yasuzumaga iyo raporo hagakurwamo ibyoherezwa mu munyamabanga bukuru bwa MLND bwari buyobowe na Matayo Ngirumpatse. Kandi ku wa gatatu wa buri cyumweru, ubuyobozi bw'aya mashami n'aba za komisiyo bahuriraga mu nama mu nzu ya Kabuga, aho niho havaga ibyemezo byakurikirwaga n'ibikorwa by'urugomo n'ubwicanyi henshi mu gihugu. Iyi propaganda yari igamije gushyushya imitwe y'Abahutu kugira ngo bazitabire kurimbura no gutsemba abaturanyi babo b'Abatutsi.
nkuko biri mu buhamya bwahoze ari interahamwe mu mugi wa Kigali barimo bemera ikivariro umukozi wa radio RTRM ndetse n'abandi bagize uruhare mu genocide yakorewe abatutsi ngo buri segiteri mu mugi wa Kigali rifite uyobora ku rwego rw'interahamwe abayobozi b'interahamwe muri segiteri nibo bashyiraga mu bikorwa ibyemezo by'abaga byafashwe na komite nyobozi za komisiyo twavuze haruguru nanone kandi no mu gihe cya genocide ibitero byahagurukiraga kuri abayobozi b'interahamwe muri segiteri bamwe muri abo bayobozi b'interahamwe n'abakurikira reka duhere muri Kimisagara ibitero by'interahamwe zo ku Kimisagara byahagurukiraga kwa Bwenge Shadrack cyangwa kwa Conseil Karushara Rose no kwa Depite Mukanguje Asterwari inshuti ikomeye ya Matayo Ngirumpatse Mukanguje afungiye genocide muri gereza ya Nyarugenge abakaba ari nabo bari abayobozi b'interahamwe aha muri Kimisagara naho muri Rugenge Mukanduti Sankwe Angeline yari umugenzi w'amashuri abanza muri Nyarugenge akaba na presidente w'interahamwe za segiteri Rugenge yirafatanyije ubwo buyobozi na Odette Nyirabagenzi naho muri Gikondo interahamwe za Gikondo zayoborwaga na Twahirwa Selafe uyitwa Mugarutso hejuru kuri na vice perezida wa mbere w'interahamwe ku rwego rw'umujyi wa Kigali naho Remera Giporoso interahamwe zayoborwaga na Ngirabatware Aloyizi yiri vice perezida wa kabiri w'interahamwe ku rwego rw'igihugu akaba kandi ranayoboraga umutwe w'interahamwe waha ku Giporoso witwaga Inyange undi mutwe wari ukomeye nawo Iremera witwaga Bazuru naho muri Giti Kinyoni interahamwe zaho zayoborwaga na Setiba Josephu ubufungiye muri gereza ya Nyarugenge muri Kabeza interahamwe zaho zari ziyowe na Kayondo Enoch yari yasagakumba Phineas wavugaga muri komini Nkuri muri segiteri rwa Nkeri uyekoze genocide i Kigali ayikomereza wa muri komini Nkuri na Mukingo uyu niwe Pasteur Gashashari w'i rwa Nkeri Bukumba wari umwarimu Rudatinya Gasahani n'abandi benshi ubu yuwamaze abantu cyara makuru avuga ko yaba aba mu Bufaransa naho muri Kimicanga interahamwe zari zikuriwe na Gaparata uyu Gaparata ni nawe yoboraga ishami ry'iperereza mu mutwe w'interahamwe naho muri Cyahafi interahamwe zayoborwaga na Ziragobora wakoraga muri Minitrape mu gihe ku Muhima interahamwe zayoborwaga n'uwitwa Habiyambere muri Kimironko interahamwe zayoborwaga na Haja Wakigwa wakoraga muri Minitrape muri Kicukiro Ziniya interahamwe zayoborwaga n'uwitwa Buffalo naho muri Nyamirambo interahamwe zayoborwaga na Ndayitabi Haji afatanyije na Gahungu Haji naho Nyakabanda interahamwe zayoborwaga na Sukari ubufungi muri gereza ya Nyarugenge Kimihurura interahamwe zayoborwaga na Nzabanterura Andre wari umucuruzi ubufungiye muri gereza ya Nyarugenge ndetse uyu muri genocide yakorewe abatutsi yanatundaga interahamwe mu modoka ye akazijyana ahantu henshi zajyaga kwica muri Gitega interahamwe zayoborwaga n'uwitwa Peko naho muri Gatsata interahamwe zayoborwaga n'uwitwa Uwizeye Pimake uyu akaba yari n'umunyamabanga w'interahamwe ku rwego rw'umujyi wa Kigali muri Kigali karitsiye Komerisiyari interahamwe zayoborwaga na Habyarimana Jean ufungiye muri gereza ya Nyarugenge mu gihe Ishyorongi interahamwe zayoborwaga na Kavura Asumani waje asimbura uwitwa Karasira Paul wari umaze gupfa aya niyo mazina y'abari abayobozi b'interahamwe kuva ku rwego rwa segiteri kugeza ku rwego rw'umujyi wa Kigali abangaba nibo bagize uruhare rukomeye mu bikorwa byo kwibasira abatutsi ndetse no kubatsemba muri genocide yabakorewe abangaba umwe kundi bafite amaraso y'abatutsi bari batuye mu mujyi wa Kigali ku biganza byabo izi interahamwe nizongeho amazina y'abaziyoboraga ku rwego rw'igihugu bari bayobowe na Kajuga Robert na Rutaganda George ndetse n'abayobozi bakuru bari muri MRND bari mu Ngirumpatse Matayo wari perezida wayo Edouard Karemera wari vice perezida wayo ndetse na Nzirorera Joseph wari umunyamabanga mukuru ndetse n'abasirikare bakuru uhere kuri Colonel Theoneste Bagosora umucurabwenge wa genocide General Major Auguste Bizimungu wari umugaba mukuru w'ingabo za FARC mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi Colonel Felicien Muberuka wayoboraga ikigo cya gisirikare cya Kanombe Major Aloyse Ntabakuza wayoboraga umutwe wa paracommando Colonel Renzaho Tarisisi wari perife w'umujyi wa Kigali utibagiwe Major Protais Mpiranya wayoboraga umutwe w'abasirikare barindaga umutekano wa Perezida Habyarimana utibagiwe General Major Munyakazi Rora abo bose bagakangurirwa na Perezida wa Leta y'Isi y'abatabazi Dr. Sindikubwabo Theodore Minisitiri w'Intebe Jean Kambanda ndetse n'abandi ba minisitiri bari bafatanyije muri iyo leta ayo mazina yose rero ngarutse n'andi menshi ntavuga muri iki kiganiro ngo nyarangize niyo akwiye kandi agomba kugerekwa amaraso y'abatutsi b'abanyakigali bishwe urupfu rw'agashinyaguro kugeza n'ubu tukibuka abatutsi bose bishwe n'izi nterahamwe zabarizwaga muri Kigali ndetse n'ahandi hose mu gihugu ntituzigera tubibagirwa iki kiganiro cyavugaga kuri amwe mu mazina y'interahamwe zari mu mujyi wa Kigali zagize uruhare mu gutsemba abatutsi baho ngisoreje aha nganshimira mwese mwadukurikiye asigaye naho utaha mu bindi biganiro byacu iyi ni Insinzi TV wabategura iki kiganiro mwakurikiraga ni Bizimana Christian nongi wakibagezagaho ni Twirike Safari mwakoze cyane Imana ibarinde baba kuzi kwa mashuri na yarangije ndetse kazi nako ndagafite ndetse n'umukazana wa we na waraho mama numvaga ko
nari mfite kubaka inzu muzabamo nari mfite kubatetesha mu masaziro ariko nibyankundiye ese Papa, wane ganye rizagiki Ese cha ra mashuri Changwa hari nibindi Ese waruziko narongo ye Ese ziko mutura bgawe yarongo we Yeah.